Dutangira yitwa Romania, hari tariki ya 1 z'ukwezi kwa mbere bibiri na kangahe na 16. Nk'iyo mbonye umuntu ari kubabeshya bahita bamwica. Oya, njye Vikram, be bari kutuziza. Ngwino njye Vikram, njye biramufasha. मिला था तुम्हारा भाई। Nahuye n'umuvandimwe wawe। वही मार देना चाहिए था। Nakabaye nahise murasa nkimubona। हो गई। Nakoze ikosa rikomeye। गलती तो हमसे हुई है। Ahubwo ni njye wakoze ikosa rikomeye। जब भी हम मुश्किल में होते थे, Igihe cyose iyo najyaga mu bibazo, अपने भाई का नाम चला narasakuzaga nkamuhamagara, और वो आता था। Ako kanya agahita aza kumbohoza। साला इस बार हम बुलाए नहीं। Ariko kuri iyi nshuro sinigeze muhamagara, ariko ngiye kumuhamagara noneho mugushumirize wumve. Ni dore ngaramubashumuriza ati nakoze ikosa ryo kuta muhamagara. Garafurera arampamagaye. Akimuhamagara, dore imyikarago, mbegera uwo mwana, dore amagezi, dore ifuto, ahita avayo igitaraganya. Garafure, mwari mumpamagaye? Mukuru wanjye, mwari mumpamagaye? Nka bya birara. Mukuru wanjye yarebye garamfurere n'amarira ajenga mu maso. Garamfurere uracyari wese. Yii. Ati nakoze ikosa ryo kutamuhamagara kare wazavunire mu mavi. Ndaje nkubita abantu, uri kuva amaraso, waba wabariye se? Uri kuva amaraso. Yarirebye abona amaraso. Sha, none ubwo mfite amaraso urabishe.